Ikaze kuri igihe sport muratangira mutwibwira Dr. David ni muntu ki by'umwihariko munabisanisha nuko mwisanze muri abakinnyi ba wisanze uri umukinnyi wa taekwondo ku rwego rwo hejuru murakoze cyane ndabashimira cyane kuba mwifuje ko tuganira nibi by'agaciro atari ngiyewe gusa ariko ku mukino wa taekwondo mu Rwanda no umukino wa taekwondo muri rusange nitwa Dr. David Akizimana y'umwuga ndu muganga nkaba ndu muganga w'inzobere mu kubaga indwara zifata ubwonko umugongo n'imitsi bikomokaho ibyo mu kinyarwanda bita urwungano rw'imyakura mu gifaransa system nerve mu cyongereza nervous system so mu mazina y'ikizungu mu cyongereza bavuga ko ndi neurosurgeon no mu gifaransa bakavuga ko umwuga wanjye ndi neurochirurgien niko kazi nkora nkaba nkorera mu bitaro byitiriwe umwami Faisal kandi abanjye njya no gukora rimwe na rimwe mu bitaro bikuru bya kaminuza bya Kigali aba ndi numwarimu muri kaminuza y'u Rwanda aho nigisha ibyo ngiye byo nyine byo ku masomo ajyanye no kubaga ubwonko mugongo n'imitsi bikomokaho kanigisha ariko n'ubumenya muntu bw'icyo gice cy'umubiri anatomy of the nervous system mu kazi gasanzwe nibyo nkora ndi umuganga aba numwarimu w'abaganga hanyuma rero kandi kazi mfite ndi umukinnyi wa taekwondo guhera mu mwaka wa 2003 ubwo yatangiraga akaba nkabari ndi n'umuyobozi wa federasiyo ya taekwondo mu Rwanda yego nkaba nyine kubera ko ari njye mukuru ndi umwe muri batanu bakuru mu mikandara y'umukara mu Rwanda b'abanyarwanda urumva rero mbafite inshingano hamwe n'abagenzi banjye zo kwigisha abandi bakinnyi ba taekwondo mu Rwanda muri make cyangwa muri menshi iyo niyo mirimo yanjye hanyuma rero taekwondo nabaye umukinnyi wa taekwondo gute kuva kera ni cyane cyane kuva jenoside yarangira nayifuzaga kuzakora imikino njyarugamba ntangira mundi mukino wa karate hanyuma bigeze 2003 ndahindura njya muri taekwondo ngeze muri taekwondo kubera inyigisho nari narahawe muri karate bimfasha kuzamuka vuba kubera ko umwarimu wari wayitangije icyo gihe muri 2003 umunyakora yitwaga Choi Sang-wong yakoresheje ikizamini icyo gihe cyo gufata imikandara mu bakinnyi 60 bari nyengeye nyimutsinda kandi nayo nyikinnyi amezi make bivuga ko inyigisho nari nakuye muri karate zamfashije gutera imbere muri taekwondo ubu ngomba kubivuga ko ni inshingano zanjye rwose ndanabirekonesa abarimu banjye ba karate baramfashije mu gutera imbere muri taekwondo hanyuma rero birangiye taekwondo umwarimu wacu yahise agenda hanyuma taekwondo mu Rwanda ndayikwirakwiza guhera muri kaminuza y'u Rwanda ndetse n'amashuri ya taekwondo ari na i Kigali mfasha abantu bose kwiga taekwondo irakura
bigeze 2009 duhura n'undi mutoza wa taekwondo ngira ngo yaramenyekanye cyane no mu Rwanda w'Umunyamerika witwaga Martin Kunz, Master Martin Kunz. Aradufasha cyane dukora federasiyo ya taekwondo 2010 iratangira mpitanyibera umuyobozi dufatanya n'abandi barimo Master Placide nawe muramuzi cyane, Master Boniface ubu ni SG, Master Eugene ubu ngubu niwe coach wungirije w'ikipe y'igihugu akaba na coach w'ikipe ya police, na Master Patrick ubu ni trezorier wacu n'abandi akaba nibo bakuru twafatanyije kugira ngo dukore kandi duteze imbere taekwondo mu Rwanda. Ubu tumaze kugira abakinnyi benshi babarirwa mu bihumbi, tumaze kwitabira amarushanwa menshi n'imidari, ndetse ngira ngo murabyibuka umwaka ushize twabashije kwakira irushanwa rya Afurika. Byagenze neza cyane ku buryo abayobozi ba taekwondo ku rwego rwa Afurika barimo baradusaba ko hari andi marushanwa twakakira, kubera ko irushanwa ryacu ryagize buriya rekoro nyinshi ugereranyije n'andi marushanwa yari yabaye. Bimwe cyane uko nisanze muri taekwondo na n'ubu ndayikomeje. Kuri njye taekwondo ni ubuzima, nyifatanya n'ibindi, ariko niyo nimpa imbaraga zo gukora ibyo ngomba gukora ibindi bisigaye mu buzima. Ni irihe banga ririmo ku buryo ryagufasha no gukora indi mirimo inakomeye cyane nk'iyukora, kuko inshingano ufite iz'ubwarimu, iz'ubuganga ni nyinshi cyane, ku buryo kugira ngo upfe kubona umwanya wo kwigisha n'abandi umukino wa taekwondo bigoranye? Taekwondo ubundi ikomoka muri Korea, ni umukino njyarugamba. Kubera ko buriri izina tuyita umukino, ariko si umukino gusa, kubera yuko taekwondo irimo ibice bitanu bitandukanye. Muri ibyo bice bitanu, kimwe muri byo nicyo cy'umukino, ibindi bisigaye ntabwo ari umukino. Rero ibanga ririmo ni irihe? Taekwondo ikoresha umubiri, ikoresha imyitozo umubiri igamije kubaka umutwe n'imitekerereze. Ukora imigeri n'ingumi kugira ngo ugire imbaraga z'umubiri, amaraso atembere neza, ubwonko bukore neza. Hanyuma muri taekwondo twigiramo n'indangagaciro zindi ari zijyanye no kubana muri sosiyete, ndetse no kugira intumbero mu byo umuntu akora, no kubahiriza indangagaciro za buri kintu umuntu arimo. Mu magambo y'Ikinyarwanda navuga yuko dutoza umubiri tugambiriye kubaka imitekerereze na roho yacu. Muri taekwondo dukuramo imbaraga zo kutananirwa mu mirimo umuntu arimo, kugira umuhate, kubaha, kuko iyo wubaha mu kazi urimo ubaha inzego zigukuriye, ugakurikiza ibyo bakubwira. Iyo uri umunyeshuri urumva kwiga bihita byoroha, iyo uri umukozi mu kazi umukoresha byanze bikunze ahita akubonamo nk'umuntu w'intangarugero, cyangwa se umuntu ushyira mu bikorwa intego z'ikigo umuntu aba akorera. Ariko by'umwihariko bituma umuntu umubiri wumva umerewe neza, bigatuma umutwe utekereza neza, bigatuma n'ibyo twita ndi kubyita roho, ariko mu by'ukuri siyo, ariko ni ikindi kirenze ku mitekerereze, nacyo gitekana kigakora mu buryo bukwiye. Rero ikindi, iyo umuntu akora taekwondo tujya tuvuga ngo niba udashaka gukora taekwondo by'ubuzima bwawe bwose ntuyigerageze, kuko iyo ugerageje iragufata ku buryo ntushobora kuyireka. Kubera ko irimo ibyo byose, niyo uyikora uri gukora siporo uba wumva wishimye, ikomeza kugukurura ugenda uyikunda kurushaho, ku buryo niyo umuntu akura ntabwo wumva ko imbaraga zagiye, ahubwo ugenda ujyanisha imbaraga ufite icyo gihe n'imyitozo, kuko dufite imyitozo yo ku nzego zitandukanye. Nibyo navuga ibanga ririmo ni uko dukoresha umubiri twubaka imitekerereze na roho yacu. Iyo murebye taekwondo mukiyinjiramo, ukivuga ngo ngiye guhindura njye muri taekwondo, umukino wari ukeneye kuba innovative za 2010, aho mwawubonaga naho ugeze ubu, naho mubifuze, ni urugendo mubona gute? Mbere
uko nabonaga cyambere nuko navuga ko mbere yacu twebwe twita generation ya mbere taekwondo mu Rwanda ari ya ba masters nakubwiye Master Eugene, Patrick, Placide Boniface mbere yabo taekwondo ntiyabaga ubundi. Taekwondo mu Rwanda yatangiye kubaho 2003. Iragorana cyane guhera 2003 kugera 2010. Turimo turubaka umusingi w'ibindi bizaza. 2010 tubasha gukora federation none twinjira mu mikorere y'ingaga za sport zindi ziri mu Rwanda. Ubwere kigiye 2010 rero twatangiye gutera imbere cyane. Urumva 2010 twatumye abo mu karere kugira ngo baze kudufasha gukora federation no gutangiza amarushanwa ariko bitarenze imyaka 3 twari tubasize bose abo mu karere. Abakinnyi guhera 2003 twari abakinnyi babiri ubu ngubu tugeze muri 2023 turi mu bakinnyi bari hafi 10,000 cyangwa se barengaho gatoya. Nta marushanwa yabagaho muri taekwondo mu Rwanda irya mbere ryabaye muri 2011 none ubu ngubu twatumiye twitabiriye amarushanwa yo mu gihugu ndetse na mpuzamahanga menshi n'iryo abasore n'inkumi bacu bavuyemo mu kwezi kwa 11 yabereye muri Cote d'Ivoire imikino nyafurika taekwondo. Hanyuma no mu iterambere ry'abakinnyi mu bijyanye n'imikandara n'ibiki byose byateye imbere tufite abanyarwanda bafite dane nye mu kwezi kwa 12 bazakora ikizamini cya dane ya 5 ubwo bari kugenda dutera imbere mu nzego zose. Hanyuma rero aho nifuza kwijya nifuza ko taekwondo yakwirakwira mu Rwanda abantu bose bifuza kuyikina cyangwa bakwifuza kuyikina bakaba bayikora kuko taekwondo ni ya bose. Ikindi ibyo no mu rwego rwa sport muri rusange. Ikindi nifuza nuko abakinnyi bacu b'intyoza batera imbere. Aba ndi icyo nifuza kurusha ibindi no kubabona mu mikino olympique. Ni inzira nziza none se kugira ngo bigirweho nanone hari imbaraga zikenewe, hari ibikenewe gukorwa kugira ngo abo bakinnyi babe bari ku rwego kuko rwo kuba bajya mu mikino ya olympique. Murateganya zizava he cyangwa se hari izihari mwumva yuko bizashoboka mu buryo bworoshye? Birashoboka kubera ko aho twavuye niho kure kurusha ahasigaye. N'intambwe nkeya zikenewe ni ugutoza abantu no kubafasha kwitabira amarushanwa menshi bakagira experience, bakagira ubunararibonye mu gukora amarushanwa. Rero dufite abantu dukorana Ministeri ya Siporo, Komite Olympique, turakorana neza kandi cyane. Imbaraga zirahari, turashyigikiwe rwose. Twizeye yuko mu bufatanye bwabo ndetse n'abandi bafatanyabikorwa bandi dufite harimo n'ubuyobozi bukuru bwa taekwondo ku isi, turabyizeye ko bizagerwaho. Ahasigaye ni ahacu n'abakinnyi kugerageza twebwe tukabatoza neza kandi cyane, nabo bakitoza bashyizemo imbaraga kugira ngo tubashe kugera ku izo nshingano. Ntabwo bikigoye cyane nka mbere, njyewe mbona mfite icyizere cyinshi kandi nidutera intambwe ya mbere yo kugera mu mikino olympique biba binashoboka icyo gihe ko n'umudari umuntu bagenda wegera. Leta ya Korea n'umukino wa taekwondo babanye gute? Ubufatanye bwabo bumeze buhagaze gute kugeza uyu munsi? Taekwondo ni umukino w'igihugu cya Korea. Leta yabo irawufasha cyane, irawushyigikiye, ni wo mukino uranga Korea. Ambasade yabo hano mu Rwanda turakorana cyane ngira ngo dufite n'irushanwa ryabitiriwe ryitwa Ambassador's Cup riba ngarukamwaka kandi rihuza ibihugu bitandukanye. Ry'ubushize ngira ngo mwararibonye, ryitabiriwe n'ibihugu byinshi byo mu aka karere ndetse mu icyo gihe ubuyobozi bukuru bwa taekwondo ku isi bwatwaje n'ikipe yabo ishinzwe demonstration kwerekana taekwondo. Rero Leta ya Korea ishyiramo imbaraga nyinshi
kuko ari wo mukino ubaranga binyuje muri ambasade yabo twebwe mu Rwanda turafatanya ariko nanone no mu yandi mashyirahamwe ategamiye kuri leta muri Korea afite uburyo akorana na Korea mu bijyanye na taekwondo bikaba bituma bafasha gukwirakwiza taekwondo ku isi mu rwego rwo guha abantu inyigisho mu rwego rwo gutanga ibikoresho no mu ya urebye nibyo nubwo hari urugendo aho mugeze hashimishije ariko hari ibigikenewe urebye nk'ibikoresho muri taekwondo abakinnyi kubibona haba kubibona hafi haba kubibona ku giciro biyo biriho bigaragara ko mu bakinnyi ikiri imbogamizi nka federasiyo mu bitekerezaho iki bimeze bite ibikoresho kubibona biracyagoranye ariko ibyo dufite ubu ngubu ni byinshi birahagije kugira ngo abakinnyi bakine ku rwego bagomba gukinaho kandi dufite n'ibikoresho biteye imbere cyane ngirawo murabizi ko iyo dukora amarushanwa twa dufite bira twambara bibara amanota biri electronic muri amwaka karere nitwe twenyine tubigira kuko birahenze twabibonye gute twabibonye kwera ubufatanye na leta yacu nahangaha nurebye no muri gym ahangaha dufitemo ibikoresho abakinnyi bashobora gukoresha aho ikipe y'igihugu ikorera turayifite ntabwo bihagije ngo bigere mu maclub hirya no hino mu gihugu ariko dufite gahunda iyo ku federasiyo dufite uburyo dukorana na federasiyo y'isi ya taekwondo mu bijyanye no kubona ibikoresho no kubikwirakwiza mu bakinnyi no mu maclub amaclub avuka buri munsi avuka buri munsi agenda yiyongera bikaba byongera nyine na bikaba bituma n'ubushobozi bwo kubabonera ibikoresho bitoroha cyane ariko kugeza aho tugeze ubu ngubu amashuri menshi afite ibikoresho by'ibanze kandi dufite iyo gahunda nababwiye dufitanye na federasiyo y'isi ya taekwondo harimo uburyo bwo kugenda tubona ibikoresho gake gake gusa icyiza cya taekwondo buriya si ngombwa ibikoresho byinshi kugira ngo ukore imyitozo oya si ngombwa rwose hari iby'ibanze umuntu aba akeneye ibindi bisigaye ni umuntu ku giti cye kugira ngo akore imyitozo bivuze ko kutagira ibikoresho bwabyo se urwitwazo ngo kuba abantu batakora imyitozo uko bikwiye ariko kubigira ni byiza kurushaho niyo mpamvu dufite iyo gahunda yo kubishaka no kubikwirakwiza mu mashuri ya taekwondo mu Rwanda by'umwihariko mwebwe amarushanwa muvuyemo muri Korea ni amarushanwa mwagiyemo gute ni amarushanwa abateguye ate yagenze ate kugeza mwegukanye umwanya mwiza ku bandi bari bayitabiriye murakoze cyane icyo navuga bwa mbere na mbere ni uko ibwabyo si irushanwa ahubwo ni inyigisho ziba zigenewe abarimu ba taekwondo ku isi tuyita International Taekwondo Masters Course iyo iba buri mwaka igenewe aba masters ba taekwondo batari abanyakoreya bo mu mahanga haba rero ibice bibiri hariho igice cyo narindimo ni igice cy'ibihugu by'Uburayi bwo hagati Asia Afrika na Amerika y'Epfo twitabiriye ayo masomo turi abantu bavuye mu bihugu 42 bitandukanye hari ibihugu bimwe namwe byari byohereje abantu babiri ku buryo twese hamwe ngera twari 48 ni inyigisho zigomba kumara ukwezi kose tukigishwamo taekwondo y'umwimerere iri mu bice bitanu bice bitanu ni ibihe ni imyitozo y'ibanze ya taekwondo ni ukuvuga gutera igipfunsi bagitera bate gutera umugeri babitera bate kuzibukira gutya bikorwa bite byitwa bite
guhagarara uhagarara ute iyo ni imyitozo yibanze ya taekwondo cyo ni gice cy'ambere igice cy'akabiri ni igice cyo bita pumze ni nukurwana nukuvangavanga ya myitozo yibanze ukuramo ikintu gifite ishusho yo kurwana n'ikintu cyangwa umuntu udahari uri mu gitekerezo iyo pumuze ni nka byandi bisa no kwiyerekana kwabivuga utinda banza nziwukire nganisha hasi nkuti igipfunsi mu nda nindangiza mpindukire nkubita umugere mu mutwe ubwo urimo uravuga uti hari umuntu ndi kuru cyangwa ikintu ndimo ndakubita hariya cyangwa ndimo ndarwana nacyo ariko ndakibona iyo twita pumuze igice cya kabiri igice cya gatatu ni gukoresha iyo myitozo yibanze no urwana n'umuntu cyangwa ikintu gihari ari byo kurwana nyirizina nabyo rebe bame bice bibiri icyambere ni kitwa cyorugi no birabya sport byandi tubona hano muri competition ugakubita mugenzi wawe by'imikino cyorugi no kurwana by'imikino hari indi leta hosisur no kurwana byanyabyo byo byandi byo kwirwanaho self defense nabyo ni igice ubwo ni ibice bine maze kuvuga hanyuma igice cya gatanu ni ikijyanye no gukora demonstration kwerekana ubwiza bwa taekwondo harimo byandi usanga abantu baguruka bagatera imigere mu kirere muri metero eshatu cyangwa se bya bindi byo kumena ibintu bigo bongera ngo mwabonye hari dufitemo imbaho kwigisha abanyeshuri kukubita igipfunsi cyangwa umugere ukagira ibyumena ukamena imbaho ukamena amatafari ukamena ibindi byabugenewe ibyo rero ibyo byose uko ari bitanu twarabyigishijwe tuzamurirwa ubumenyi nyuma yaho n'ikindi cyice cyari kirimo nibijyanye imitekereze n'imyitwarire ya master wa taekwondo y'umwarimu wa taekwondo ubwo nyine hazamo amateka ya taekwondo imitekerereze iba muri taekwondo ngo ndavuga filosofi ya taekwondo ibyo byose rero tukabyiga tuba dukora imyitozo amasaha 10 ku munsi tukabikora iminsi 30 ku musozo wabyo tuba tugomba gukora ikizamini kubera ko iyo urangije ayo masomo uhabwa impamyabushobozi yo kwitwa umwarimu wa taekwondo ku rwego rw'isi bivuga ngo ubuyobozi bukuru headquarters za taekwondo ku isi izitwa Kukyon ziba ziguhaye uburenganzira bwo kwigisha taekwondo mu izina ryabo bivuga ngo wowe ufite ubumenyi buhagije kandi bw'umwimerere wakwigisha taekwondo mu izina ryacu iyo mpamyabushobozi rero ibikomeye cyane kubera yuko umuntu tuvuga uri muri Brazil aje hano kwigisha taekwondo mu Rwanda kuko afite dane enye cyangwa eshanu gusa ntibihagije tuba tugomba kumenya ko afite ubwo burenganzira ahawe n'urugaga rwo kwisi rwa taekwondo kwigisha taekwondo y'umwimerere tuvuge niba agiye kuba umutoza w'ikipe y'igihugu cyangwa agiye kugira gute ibyo ngibyo nabyo biba birebwaho cyangwa niba agiye kujya mu buyobozi bwa taekwondo ku rwego mpuzamahanga ibyo nabyo birebwaho ko uzi taekwondo hari umuntu ubyemeza ko uzi taekwondo y'umwimerere bifite agaciro gakomeye kuri twebwe abakinnyi ba taekwondo iyo ni inyigisho ubona ihabwa abantu bari kuri dane hagati ya gatatu ni ya gatandatu nyuma yaho habaza abandi izindi nyigisho zagenewe grand masters z'abantu bafite dane ya karindwi ni dane ya karindwi ni ya munani hanyuma hakaba andi masomo yo ku rwego rwa nyuma ruta yandi habwa abafite dane ya munani ni ya cyenda ariyo ya nyuma ibyo byose rero bitewe n'urwego uriho ugenda uhabwa izo nyigisho kugira ngo umwimerere wa taekwondo udatakara kuko ubu mu isi abantu bakina taekwondo ni 120,000,000 ngira ngo zimaze kurenga nshobora kuba bafite imiriro bari yakira ko izo mperuka 120,000 ko hari umuntu umerutse kumva avuga ngo bashobora kuba bimaze kugera muri 2,207,000 rero
uramutse utashatse uburyo wigisha abantu ushobora gusanga taekwondo hano mu Rwanda itagifite umwimerere wa nyawo cyangwa ugasanga taekwondo yo muri Argentine ntabwo yabaye freestyle kamyite gutyo ibyo rero ntabwo ari byiza ku mukino uri ku rwego n'urwataye ko akora umukino Olympic no mukino njyarugamba niyo mpamvu rero izo nyigisho zibaho hanyuma rero icyo kizamini twaragikoze nitwara neza abari ngiyewe ushyikirizwa impamya bushobozi mpagarariye abandi bose nyihabwa n'umuyobozi mukuru wa taekwondo ku isi umuyobozi wa Kukkiwon niwe umuyobozi w'ikirenga wa taekwondo ku isi yose iyo rero yumva ya twese turi kwiga ba masters wa taekwondo tuba duharanira ngo bari twebwe tuzageraho nga rero bakurikiza kriteri bakurikiza bavuga ngo ni runaka ugomba kujya hariya ni nyinshi hari ibijyanye n'imyitozo nyirize nani ndavuga technique hakaza nibindi bijyanye n'imitekereze philosophy n'ikizamini nubwo ngo muri iyo minsi 30 yose buri munsi abari ikizamini bagenda bareba kugera ku kizamini cyanyuma hanyuma ba metre bakuru masters bakuru akavuga ngo uyu nguyu ni ugomba gukora ibi ngibi nicyo cyabaye rero kuri njye wenyine kuko twese twabaga tubiharanira kuri njye ni ishema rikomeye cyane kubijyanye kuko twari abanyafurika 9 Afurika yari yahagarariwe neza cyane hanyuma u Rwanda by'umwihariko kumva ko ari u Rwanda ndi umunyarwanda wabashije ku guhiga abandi aho ngaho ni ishema rikomeye njyewe nk'umuntu wari uhagarariye u Rwanda ikindi iyo umuco w'Abanyakoreya icyubahiro ni ikintu gikomeye cyane niyo mpamvu yo dusuzanya tugira dutya ibintu byose abari mu cyubahiro cyeje muri abo ba masters ba taekwondo abahugurwa ba Kukkiwon iyo headquarters zacu kwise bahitamo umuntu umwe bazakorera video interview n'ikintu gisa na documentaire uhagarariye abandi muri abo bose ku buryo ari we mu gihe kizaza uzabahagarariye ayo marushanwa muri rusange nako ayo masomo muri rusange buri mwaka birabo rero ni bahitamo umuntu bigeze hagati bareba uko muri kwitwara byageze hagati barambwira ko ari njye ugomba gutanga iyo interview ubwo barayikoze bazayishyira ahagaragara mu minsi iza niyo isigara igaragaza ko amarushanwa yose yagenze kumva rero ko ari umuntu w'umunyafurika nibwo bwa mbere bibaye icya kabiri kuba nari mpagarariye u Rwanda kuri njyewe kandi inshingano zanjye ni uguhagararira taekwondo yo mu Rwanda aho ngiye hose ni numvise ari igikorwa gikomeye cyane kugira ngo nijya ahagaragara muzayibona ikwirakwizwa ahantu hose ku isi bazamenya u Rwanda ko rufite taekwondo kandi ko rufite taekwondo iri ku rwego rushimishije nibyo naya bivugaho iyo gusa iyo umuntu ageze kuri iyo umuntu abashije kwitwa neza mu marushanwa nk'ariya bitanga bifungura imiryango ku bindi bintu biba bishobora kuzazana iterambere muri taekwondo y'igihugu arimo abari hano abo baje usanga abandi ba masters b'abanyarwanda inyungu bafite ku masomo wakuye hariya n'izi inyungu ni nyinshi cyambere n'ubundi iyo impamyabushobozi ibigutegeka kwigisha abandi ntabwo ari iyawe gusa kuko muri taekwondo dufite imitekerereze y'uko tubereyeho abandi ibyo dukora byose ni ukugira ngo wirenge wowe nk'umuntu ku giti cyawe ahubwo ubereho abandi tuyita hongiki
iyo rero iyo bagwaye ramamye ubushobozi bwo gutumye ngo genda wigisha abandi nawe babone ibyiza bya taekwondo nicyo rero nahise natangira no gukora hari amasomo nafashe yari ngomba guha abandi ngira ngo ibyo mwabonye twari turi gukora hano hariho abarimu bakuru ba taekwondo twavuze kuri siporo cyane by'umwihariko ku mukino wa taekwondo ariko turi kumwe n'umuganga ntabwo twagenda tutaganiriye ku birebana n'ubuzima siporo umukino wa taekwondo mu kazi ukora ka buri munsi ko kuvura abantu ntabwo nk'iminsi 30 wamaze mu mahugurwa ntabwo wumvaga ko wataye abarwayi cyari ikibazo gikomeye cyane yego rwose niko nabyumvaga gusa uriya imirimo iyo ari yo yose kugira ngo uyikore neza uba ugomba gufata igihe ukaruhuka yongera ngo murabize itegeko ry'umurimo mu Rwanda ryemerera umuntu kuruhuka iminsi 30 mu mwaka rero igihe cyanjye cy'ikiruhuko nicyo nageneye imyitozo ya taekwondo kubera iki kubera yuko gukora umwaka umwe 2-3-5 utaruhuka nibyo bya bindi mujya mwumva ngo abantu bagize burnout akazi kabaye kenshi kabateye ibibazo ku buryo bumva batakigashaka na gake ngira ngo ni ibintu bijya bibaho ku baganga benshi ntabwo ari benshi cyane ariko hariho igice cy'abaganga bijya bibaho nta mibare mfite hano mu Rwanda burnout kwingana mu Rwanda ntabwo mbizi ariko ku rwego mu bindi bihugu ndetse no ku rwego rw'isi hari ibivugwa binandikwa bivuga ngo burnout ingana gutya mu baganga ntabwo ari nkeya rero iyo umuntu afashe igihe akaruhuka abasha kuvura neza abarwayi ahubwo kurusha uko wabavura wowe nawe umutima wawe udatekanye utamerewe neza niyo mpamvu tugomba kugira igihe tugafata ikiruhuko niyo mpamvu ujya kumva ngo muganga runaka yagiye muri konje kandi buriya njya kugenda mu kiruhuko hari umuganga mugenzi wanjye wansimbuye njya mu myaka yabanjirije uyu nguyu sinabashaga gukora ibi ngibi kuko amasomo yakora narayakoze na mbere ariko sinigeze mbibonera umwanya kuko icyo gihe ntari mfite umuntu nasigaho rero uyu mwaka nagize amahirwe ngira umuntu mbona wo gusigira abarwayi asiga bitayeho si umwe ni benshi basigara bita ku barwayi hanyuma nanjye ndagenda nkora imyitozo ndaruhuka mu mutwe mu mubiri wo mubiri warakoze cyane ubu rero noneho nagarutse mu kazi ndi mushyashya mfite imbaraga zindi nyinshi zo kubasha gukora akazi kanjye neza kurushaho Dr. twishimiye ikiganiro cyiza twagiranye namwe hari indi mesaje mwagenera nk'abakinnyi ba taekwondo ku bijyanye n'ubuzima bw'abanyarwanda kuri siporo muri rusange ni ikintu ya minisiteri yaba leta bari gushyiramo imbaraga cyane hari za siporo rusange hari za nijoro murakoze cyane ubutumwa bwanjye kuko ndi hano ntabwo nabibwira abakinnyi ba taekwondo gusa ahubwo ni abantu bose muri rusange nta kindi siporo ni ubuzima birajyana siporo ni ubuzima niba umuntu yifuza kugira ubuzima bwiza rwose siporo igomba kuba muri bimwe mu byo agomba gukora mesaje yanjye ubutumwa bwanjye mu ntero rimwe siporo ni ubuzima